Yesuna shimye cyane mwene data nshuti y'umusaraba. Uyu ni wa mwanya mwiza Imana duhaye yo kumeza kuganira ijambo ry'Imana. Turacyari mu magambo atubwira kutabivamo. Nimusoma mu Baroma 15:3 havuga ngo Imana nyir'ibyiringiro ibuzuza umunezero wose n'amahoro biheshwa no kwizera kugira ngo murusheho kwiringira mubiheshejwe n'imbaraga z'umwuka wera. Reka nsubire mu byumve. Ngo Imana nyir'ibyiringiro ibuzuze umunezero wose n'amahoro. Reba ishobora kuba ufite umunezero ariko iravuze ngo iri jambo ngo ikuzuza umunezero kuzura. Hari ishobora kuba ufite umunezero utuzuye udacagase, ariko ndashaka gusengera muri uyu mwanya Imana ikuzuza umunezero wose. Ni umunezero wose wongeyeho n'amahoro biheshwa no kwizera, noneho ngo kandi kugira ngo murusheho kwiringira mubiheshejwe n'imbaraga z'umwuka wera. Impamvu buriya tugira umunezero muke nuko tureba kubiboneka. Ibiboneka rero niko biteye. Nagiye mbona abantu benshi babwira abandi bati uramutse ugiye muri kino gihugu wabugeze ku munezero. Nagiye mbona abantu bibaho rwose bakagenda bishimye bagatanga ibyabo byose ngo bagere aho hantu hari umunezero, bagira bagasanga ntawe uhari, bagasanga ahubwo aho bagiye naho ni mwisi. Ubwo ibyo mvuga murabyumva. Abari muri ibyo bihugu twagiye tubwirwa yuko ari ibihugu bimeze nko mu ijuru, ariko tubona yabiyahura ugasanga cyakora we na inzara ntiriyo naho kubura hafite, ariko wa munezero ntiwuzuye n'amahoro niho yabonye. Noneho rero dufite ikintu umuntu avuga ati ngiye nubatse urugo, ati nabonye umunezero wose, ariko hano hatubwiye ngo Imana nyir'amahoro ibuzuza umunezero wose, ntabwo uba mu rugo. Rero muri mbyavuze ngo muri isi huzuye umuruho n'amahane. Icyo nkeneye cyose simpera ko nkibona ni ukuvuga ko iyi si ntabwo byuzuye. Niyo mpamvu tugiye kubwira Imana nyir'ibyiringiro ikuzuza umunezero wose, kuko undi ufite ni uw'igihe gito. Kandi impamvu ibintu by'igihe gito bitera akababaro ni uburyo tuba twarabyizeye. Donc trust tugirira ibintu, tugirira amafaranga, ati mbonye amafaranga naba mbonye umunezero, nzi ko yabonye sinzi ko wabonye wose, mbonye inzu nkaba mu bukode. Uzabaza abantu badakodesha nibo bafite umunezero mwinshi, uti mbonye imodoka ngendamo, wenda nawe mbonye umunezero mwinshi. Uzabaza abayifite niba bawugira wose, wonye abagenda mu ndege. Uzabaze niba bagira umunezero wose. Uzabaza abantu bafite akazi gahoraho ko ubaze kuba ufite. Uzabaza abantu bafite ingo babyaye ubaze kuba ufite. Icyagaragaye ni kimwe, ni uko uyu munezero uvugwa hano utaba mu isi. Impamvu Yesu yavuze ngo ndabaha amahoro ntabwo ari nk'ay'isi itanga. Yari azi ko isi itayafite. Ibindi by'igihe gito, ibindi byose ni temporaire, ni ibintu bishira, ni ibintu bijyana n'igihe birangira. N'uyu mubiri twambaye wonyine ufitanye isano n'ibyo turya n'ibyo tureba, ufitanye isano n'isi. Muri byavuze ngo muri iyi si nta munezero wuzuye tuzabonamo. Niyo mpamvu rero buriya abarokore bashobora kwakira ijuru bakiri mu isi. Ushobora kwakira ijuru ukiri mu isi. Uti gute rero? Ni uyu munezero uyu nguyu uvuzwe hano uramutse uwubonye n'aya mahoro bizanwa n'umwuka wera kuba kwizera, wajya wumva unezerewe. Nubwo umuntu w'inyuma ababaye, umuntu w'imbere agahinduka mushya uko bwije n'uko bukeye bitewe n'uko umwuka wera ari wabikoze. Naho nutegereza umunezero uva mu mafaranga, uva mu kazi, utangwa n'inshuti, umunezero utangwa n'igihugu, utangwa na diplome, umunezero utangwa n'izina ryiza n'icyubahiro umuntu ahabwa, ibyo byose birangirana no kwifuza kwabyo. Niyo mpamvu Yohana yavuze ngo isi izashya no kwifuza kwayo, ngo ariko abiringira Uwiteka baza baho iteka. Reka nkurekere aka kanya, dufatanye gusengera isengesho mvuga ngo uyu munezero uwusengere.
uziko ibindi bitawuzanye ariko reka tubwize Imana ukuri ko bitemeye muri byavuze nzaga njya kuri baryisi ifite inyota nyinshi cyane bangiye kunywa amazi agakama ugafite inyota uzi ngo bigiye kwemera ariko bana kubwiye bati ugiye habiremera wagira ugasanga siko bigenze reka rero tubwire Yesu ngo duhe kuri umunezero n'ibyiringiro byuzuye n'amahoro Mana yagakiza kacu mana y'ibyiringiro ndagushimira ko watubwiye ko ari aho biboneka ibyuzuye dore tubonye aho biri ni umwuka wari ubizana kubwo kwizera niyo mpamvu usengeye mushiki wanjye mwene data kugira ngo ibyo amafaranga tu atazanye inshuti ntize bizane urugo ntirubizane amashuri ntabizane kugira ibyangombwa ntibibizane ikintu cyose kitazanywe n'ibyo twiringiraga bibiliya yatubwiye ngo imana nyir'ibyiringiro ituzuza umunezero wose n'amahoro beshwa no kwizera nange nshingiye ku butware wampaye natuye ibyiringiro byinshi n'umunezero mwinshi bidaturuka ku bigaragara uyu munezero uzangwa n'umwuka wera kandi turawufite aze yuzuza umuntu wese turi kumwe muri kino kiganiro umwuka wera kugira ngo yumve umunezero wuzuye uko bumeze urakoze Imana kuko biduhaye gutyo mu izina rya Yesu amen Amen.